bamuhire kuri mwese mukomeje gukurikira ibiganiro bitandukanye Royal TV yabateguriye ni saa moya n'igice zuzuye neza hano muri studio zacu tugeze mu mwanya w'amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye Rose Nishimwe dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho Minisiteri y'imicungire y'ibiza no kwita ku mpunzi Midimar yahaye inkunga y'ibikoresho bamwe mu baturage b'akarere ka Nyarugenge baherutse gusenyerwa n'imvura Ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo iravuga ko umukoresha uwo ari we wese uzirukana umukozi mu buryo budakurikije amategeko bigashora leta mu gihombo uwo mukoresha ari uzajya yirengera akanishyura ibyo bihombo ku giti cye aho kwishyurwa na leta abafata ibyemezo muri ubwo buryo ku buryo leta ishorwa mu manza igatsindwa ibyo urukiko rwategetse leta kwishyura bizajya byishyurwa n'umukoresha cyangwa se umuyobozi wafashe icyo cyemezo ikoreshwa rya gaze mu bikoni hirya no hino mu gihugu riri guhombya abakora ubucuruzi bw'amakara nabwo business kigenda neza nka mbere ubundi gaze nubwo bavuga ngo irahendutse nabwo ihendutse muri leta zunze ubumwe za Amerika Donald Trump yashyize umukono ku masezerano avana igihugu cye mu masezerano yoroshya ubucuruzi mpuzamahanga yarahuriweho n'ibihugu 12 ngizo rero zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu hagiye kwibandaho kuri uyu mugoroba mbahaye ikaze aho muherereye hose Ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo iravuga ko umukoresha uwo ari we wese uzirukana umukozi mu buryo budakurikije amategeko bigashora leta mu gihombo uwo mukoresha ari we uzajya yirengera akanishyura ibyo bihombo ku giti cye aho kwishyurirwa na leta ibi ministeri muri iyi ministeri madame Judith Uwizeye yabigarutseho kuri wa kabiri ubwo yatumizwaga na komisiyo y'imibereho myiza mu nteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ngo atange ibisobanuro ku bibazo byagaragajwe muri raporo ya komisiyo y'abakozi ba leta tito dusabiremo bimwe muri ibyo bibazo byagaragajwe muri raporo ya komisiyo y'abakozi ba leta harimo nibirebana n'abakoresha muri leta ngo birukana uko biboneye abakozi nta gukurikiza inkingo n'imwe y'amategeko abango batuma leta ishorwa mu gihombo cy'amafaranga barirwa mu miliyari kuko iregwa n'abo bakozi birukanywe igatsindwa mu nkiko igasabwa kwishyura ni ikibazo cyatumye bamwe mu badepite bagize komisiyo y'imibereho myiza mu nteko ishinga amategeko babaze ministri w'abakozi ba leta n'umurimo igikorerwa abakoresha birukana abakozi uko biboneye turimo kwibaza nta kundi no mwitegeko mwashyiramwo ya leta ntabwo tuzi ibikubiyemo ariko bikagaragara ko umukoresha wateje leta igihombo aba akwiye kwirengera icyo gihombo bikagaragara cyane cyane nk'igihe bigiye mu rubanza umukoresha agatsinda bigaragara ko amakosa ari umukoresha noneho bagasaba leta ko bagasaba minikofini ngo niyishyure kandi aribo bateje igihombo kenshi rero iyo bigenze gutyo baramenyera akavuga ati n'ubundi jyewe nanjye ndi umukozi wa leta n'uriya n'umukozi wa leta uko bizagenda kose ntabwo ari byo uzayishyura umukozi ugasanga baramukota neza ejo bakamwirukana afite 80-90% ku ijana Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo yemeza ko kuri ubu umukoresha uzajya ufata icyemezo cyo kwirukana umukozi bikagaragara ko yabikoze mu buryo budakurikije amategeko agomba kwirengera inkurikizi Madame Judith Uwizeye ni ministri muri Minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo twavuze yuko hari amabwiriza ya Minisiteri y'ubutabera avuga yuko umuntu uzateza leta igihombo ari uzirengera icyo gihombo yateje leta turumva rero ko n'abafata ibyemezo muri ubwo buryo ku buryo leta ishorwa mu manza igatsindwa ibyo urukiko rwategetse leta kwishyura bizajya byishyurwa n'umukoresha cyangwa se umuyobozi wafashe icyo cyemezo abadepite bagize komisiyo y'imibereho myiza mu nteko ishinga amategeko bagaragarije ministri w'abakozi ba leta n'umurimo igisa no kugenda gahoro mu guhana abakoresha badakurikiza amategeko mu gufata ibyemezo bishora leta mu gihombo dore ko ngo abamaze guhanwa batarenze batatu gusa kandi urutonde ruri muri raporo y'abakozi ba leta ari rurerure ministeri y'abakozi ba leta ivuga ko irimo gukorana bya hafi n'iy'ubutabera kugira ngo abatarahanwa nabo bahanwe Tito Dusabirema Royal TV ndagushimiye cyane Tito Dusabirema ndabisa ko mushobora gukomeza kohereza ubutumwa bugufi muri aya makuru yacu mukoresheje nimero yacu ya WhatsApp murimo kugenda mubona ku ma screen yanyu
Minisiteri ishinzwe impunzi no kurwanya ibiza MIDMAR yahaye inkunga bamwe mu baturage bo mu karere ka Nyarugenge baherutse gusenyerwa n'imvura yaguye mu ijoro ryo kuwa gatandatu. Ni ibikoresho by'ibanze bigaragara ko biri hasi y'agaciro k'ibyo benshi batakaje, ariko ivuga ko ubufasha atari ukuriho umuntu ibyo yatakaje gusa, ngo hagiye gushaka umuti urambye w'iki kibazo. Fulgence Akizuwera afite inkuru ku buryo burambuye. Ubufasha bahawe bwiganjemo ibikoresho byo mu nzu nk'ibiringiti byo kwiyorosa, udukeka two gusasa amasafuriya n'ibindi bijyanye n'isuku. Ni ibikoresho by'ubutabazi bw'ibanze nk'uko Minisiteri ishinzwe impunzi no kurwanya ibiza MIDMAR ibivuga. Nyuma gato yuko basenyerwa, dore uko umwe mu batakaje ibye yagaragazaga igihombo yatewe n'iyo mvura. Ugereranije ibintu byagiye nka miliyoni eshatu zatakaye, kuko hari harimo agaciro k'ibinka miliyoni enye, ariko ibyarokotse ni bikeya. Ndimo kugenda nanikiriza ibindi byo byarangije gupfa, cyane cyane nk'imiceri. Hari harimo imifuka nk'umunani y'imiceri yose byangiritse, hari harimo ibiro 120 by'ifu y'ubugari byose byangiritse, n'ibindi byose byangiritse cyane kabisa. Ubwo bahabwaga ibi bikoresho by'ibanze wabonaga bishimye, ariko mu by'ukuri ngo ntaho bihuriye n'ibyo bamwe batakaje, kuko ngo hari abari kurara ku baturanyi babo mu gihe baba babonye imvura igiye kugwa. Aba bafite ubwoba ko ishobora kuza igahirika no twari dusigaye. Yaravunaguritse nyine, ntago wabasha no niyo wayamanura inzu ya nyagirwa n'ubundi. Amabati yose, igisenge cyose cyaragurutse. Tubayeho nyine imvura iguye tujya gucumika amaturanyi. Ubwoba bwo bahari, kuko n'inzu ubwayo ishobora kugwa. Buzatubonye nk'amabati byadufasha. Minisiteri ifite mu nshingano kurwanya ibiza MIDMAR ivuga ko ubufasha bw'ibanze butandukanye burundu n'indishyi izi neza ko hari abatakaje ibifite agaciro kanini koko, ariko ngo icyo babonye nicyo ibahaye kibafasha mu gihe gito ho bakiri muri izi ngorane. Habinshuti Philippe ashinzwe ubutabazi no gusubiza mu buzima busanzwe abagezweho n'ibiza muri iyi minisiteri. Ubu ni ubufasha umuntu gukomeza kubaho, kugira ahantu yongera gutangirira. Ntabwo ari ukumuriha ibintu byangiritse, ni ukumufasha kugira ngo niba ibintu byose byagiye byibuze abone ibyo atangiriraho. Tukareba rero iby'ingenzi bikenewe. Iyo ibintu ibikoresho by'ibanze bimaze kuboneka, tukanaba twanamufasha kongera kubona aho atuye kugira ngo iby'ingenzi biba byabonetse. Ariko mu by'ukuri ntabwo ubufasha mu gihe umuntu yahuye n'ikiza, ntabwo ari ukuriha, ntabwo ari nk'uburyo bw'ubwishingizi bwo kumuriha ibintu yatakaje. Ariko tukora ku buryo byibuze ibyo akeneye kugira ngo ngere atangirireho, cyangwa se byafasha umuryango we, abagize umuryango we, kugira ngo babeho mu buzima bafite iby'ingenzi watangiriraho babibonye. Iyi minisiteri kandi ivuga ko ku bufatanye n'inzego bireba bagiye gushaka umuti urambye w'iki kibazo, harimo kubarura neza abasenyewe naho bari batuye. Niba hemewe ngo habe habaho uburyo bwo kubasanira amazu, ariko ayarebwa ngo nari mu gice kitabarurwa n'ubundi nk'ikiri mu manegeka. Habinshuti Philippe nanone. Nyuma y'ibi by'ibanze ateganyijwe no kubafasha gusana amazu mu buryo burambye, ariko ibyo bigakorwa byitondewe kugira ngo iyo nzu isanwe itazongera gutwagara none n'ibindi biza bimeze nk'ibi ngibi mu minsi iri imbere. Bivuze ko haza kububanza hakarebwa ko abo bantu batari mu manegeka, ko baratari ahantu mu nzira z'amazi, wasanga bimeze gutyo ari abantu bakwiyibwa ubufasha bakabuhabwa. Noneho abandi bari muri izo nzira z'amazi cyangwa se bari ahantu hashobora kubashyira mu kaga, bikajya muri gahunda n'undi miturire, bakabanza bakwimurwa bakubakirwa ahantu hadashyira ubuzima bwabo mu kaga. Gusa nanone igisa n'ikigoye ni ubuzima bwa bamwe barimo, yewe n'abagerageje gusana, cyane ko batemerewe gusana ahanini uretse utworoheje nko gushyiraho amabati. Bivuze ko bakiri muri ibyo bice n'ubundi bahuriyemo n'ibiza, basaba ko uburyo bwo kwimurwa bwashyirwamo imbaraga. Niba hari gahunda yo kubaha ingurane bigakorwa, dore ko benshi bamaze iminsi bashyiriweho ikimenyetso cy'uko hatemewe guturwa, ariko bakaba batazi igihe bazahavira. Ibi binareba kandi abataragezweho n'ibiza, ariko bakaba batemerewe kugira icyo bakora ku mazu yabo, kandi bigaragara ko yamaze kwangirika ku buryo imvura igwa bagahangayika. Fulgence Akizuwera, Royal TV. Harakoze cyane Fulgence Akizuwera. Ndabibutsa ko mukomeje gukurikira amakuru kuri Royal TV. Mushobora kandi kudukurikira muciye kuri internet, ni kuri www.royaltv.rw. Mu kanya gato turaza kwerekeza Nyabugogo, aho mugenzi wacu Bonaventure Cyubahiro ari ubu aka kanya, hanyuma tuganire atubwire nyine uko byifashe Nyabugogo. Reka rero mbere yuko tukwakira Bona, reka tubanze dukomeze n'andi makuru ku buryo burambuye twabateguriye.
bamwe mu baturage baturiye uruganda rwenga ibinyobwa Bralirwa ruri mu karere ka Rubavu barinubira ko ubuyobozi bw'uru ruganda bwahagaritse kubavuza indwara ziterwa n'ibyuka biruturukamo. Hari bamwe muri aba baturage babwiye umunyamakuru wacu ko bagihura n'ingaruka mbi ziterwa n'ibyuka bituruka muri uru ruganda. Ubuyobozi bw'uru ruganda rwa Bralirwa buvuga ko busanganywe gahunda yo gufasha abaturage mu kuzamura imibereho yabo ariko ntibwerura ku ngingo yo kubavuza. Vincent Nibizi afite byinshi kuri inkuru. Abaturage bavuga ko bahagarikiye ubuvuzi bagenwaga n'uruganda rwa Bralirwa ishami ry'Igisenyi n'abatuye mu mirenge ya Nyamyumba. Kuri bo ngo hari iterambere uru ruganda rwazanye muri aka gace batuyemo, ariko ngo hari n'ingaruka mbi rwabazaniye. Ibyo byambayeho ntabwo ari ubwa mbere. Dore nanjye mfite sister wanjye rwese Nezite. Kubera ko duturiye aho ngaho uruganda, ibyotsi iki byose biratuhungabanya, biratwangiza cyane. Produce uruganda hari ibyotsi byinshi bisohoka, ugasanga abaturage bararwara buri munsi. Aba bavuga ko ngo uru ruganda rwabageneraga ubuvuzi mu myaka yashize ku buntu bitewe n'uko hari imyotsi rwoherezaga mu kirere, none ngo ubu byarahagaze, nyamara ngo iyo myotsi ikibangiza. Tukagira n'ikindi kibazo, kera uruganda rwavuzaga abaturage baturiye aka gace kubera ko hari igihe ruzamura imyotsi myinshi, abana bahaturiye bakarwara amagripe ya buri munsi, bakarwara inkorora za buri munsi kuko mbere bajyaga batujyana kera bakajya kutuvuza mu ruganda, ariko ubu ngubu ntago bigishoboka. Cyangwa babihagaritse kubera yuko nta nubundi ibyo byose bitakiza, ariyo mpamvu babihagaritse. Oya, birahari, byariyongeye ahubwo nyinshi cyane. Uretse n'aba twaganiriye kandi hari umusaza umaze kugera mu zabukuru utifuje ko amazina yajya ahagaragara, watubwiye ko yakorera uruganda rwa Bralirwa igihe kinini. Avuga ko mbere ngo abaruturiye bajyaga bavurwa indwara babaga batewe n'ibyuka bituruka muri uruganda, ariko kuri ubu ngo siko bikimeze. Abaturage baravurwaga sekiteri Kiraga, Munanira, Rubona. Abantu bose begereye hano kubera ko hafi y'uruganda bose bavurirwa ku buntu. Kubera iki? Kubera uru ruganda rufite produit chimique. Abaturage baturiye hano bahumeka imyuka y'uburozi bwo mu ruganda. None uru ruganda rurabanduza cyane. Ubwo noneho rero icyo gihe babavuraga ku buntu. Ni ari nko kubashumbusha. Kugira ngo bashumbushe. Kuri uyu musaza ahamya ko ibivugwa n'aba baturage ngo byaturutse ku ihindagurika ry'ubuyobozi bw'uru ruganda, kuko mbere ngo bari barufite ngo bari bazi agaciro k'abaturage. Umuyobozi w'uruganda yahindutse, ni ngo bucakara. Ukaba umucakara ugizwe mu gihugu cyawe kandi ukigizwe n'umuntu abene wanyu. Nubwo bimeze bityo ariko, ubuyobozi bw'uru ruganda bushyirwa mu majwi mu kurangarana aba baturage, buvuga ko hari gahunda isanzwe ihari yo gufasha abaturage mu bikorwa bitandukanye by'iterambere, birimo no kubaha ubwisungane mu kwivuza. Ariko ntibuvuga niba bufite gahunda yo kuvuza abagizweho ingaruka n'ibyuka bituruka muri uru ruganda. Uyu ni Philippe Gerlet, umuyobozi w'uru ruganda ishami rya Rubavu. Bralirwa Bralirwa iracyakora ibikorwa bifasha abaturage, abaturage baracyahabwa ubwisungane bwo kwivuza. Bralirwa iracyashora mu bikorwa by'iterambere birimo amashuri, kandi turacyakomeza n'ubufatanye n'abaturage mu iterambere. Kuba ubuyobozi bw'uru ruganda rwa Bralirwa bwemera kwishyurira mituelle de santé abaturage baruturiye, bisa naho bica amarenga kuba na rwaba ruzi ingaruka rubatera. Icyakora abaturage bavuga ko ibyo guhabwa ubwisungane mu kwivuza bidahagije. Kuri iki kibazo byatumye tuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu, kuvuga ko bwatangiye kugishakira umuti. Murenzi Janvier, umuyobozi w'aka karere ka Rubavu wungirije ushinzwe ubukungu, avuga ko ibiganiro bigeze kure n'uru ruganda. Iriya vuriro Bralirwa ifite imindani rishoboye kwaguka ikaba nka poste de santé, bakaba nabo bajya bayivurizamo bitari gusaba abakozi n'imiryango y'abakozi. Ibyo ariko biracyari mu biganiro. Iby'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu n'uruganda rwa Bralirwa buvuga ntibitanga igihe ntarengwa iki kibazo kizaba cyakemukiye. Hari amakuru Royal TV na Royal FM byamenye ko hashize imyaka igera kuri 10 hari abaturage baturiye uruganda rwa Bralirwa badahabwa ubuvuzi, kandi ngo baragezweho n'ingaruka ziterwa n'ibyuka biruturukamo. None ibyo bintu babikuye, twagira ngo muzatuvuganire nk'amwe w'abanyamakuru bazagira ikintu bongera gukora ku baturage baturiye hafi y'uruganda.
Harakoze cyane Vensa Niyibizi. Tuve rero mu karere ka Rubavu tugaruke hano mu mugi wa Kigali. Nkuko narimaze kubabwira mu kanya, turi kumwe na mugenzi wacu Bonaventure Cyubahiro uri Nyabugogo muri aka kanya, aho agi arimo kuganira n'abamarine ku buzima bwabo. Bonaventure, wiriwe neza? Ndakumva neza Rose. Bona uri Nyabugogo, aho hari abana cyangwa se abo bantu bitwa abamarini, watubwira gato ku buzima bwabo cyangwa ugatangira ugatubwira muri rusange? Aha ngaha ndi harimo abakuru n'abana bakiri batoya. Muri kubibona hari abana bafite hagati y'imyaka itanu kuzamuka kugera nko kuri 18 cyangwa 20, ariko abenshi ni abari hagati y'imyaka 5 n'9. Usanga barimo hano bari kunywa akore, barimo basabiriza, bari mu buzima buhambaye hano, baba bafite amaseta anyuranye. Rero hano aho turi ni Nyabugogo, hafi ya Feruje zigana Kimisagara, murabona ukuntu bangana. Ndi kumwe na bamwe mu bakuze, wenda reka mbariho mperaho mbere yuko nganira n'aba bakiri batoya. Bakwita nde shefu? Banyita Sadiki. Sadiki. Uvuga cyane ariko? Sadiki. Kuvuga nk'utariye? Ntago nariye n'ubundi. Ntago wariye? Ariko uhindukira humura nta kibazo. Uturuka mu kahe karere? Uturuka mu karere ka Kicukiro. Uturuka mu karere ka Kicukiro. Kuki uri hano? Uri Mayibobo, uri umumarine, uri Mayibobo, uri igiki mu ngubu hano? Njyewe nguwo meze nka Mayibobo kuko njya nahize. Ntago kuvuga ngo ndi marine, ntago ndi marine. Ubundi se wowe na marine mutandukaniyeho ubu ngubu? Uko marine ubu ngubu zo hari igihe zishikuza, ariko njyewe ubu ngubu nkoresha amaboko yanjye kugira ngo njye. Ubwo twabwirwa n'iki ko utashikuza? Abantu bose barabizi niko kazi nkora, ntabwo njyewe njya nshikuza. Okay, abantu bose barabizi nicyo gisubizo duhaye. None uba hehe, uba hute? Njyewe nyine mba ndi hano Nyabugogo niho mba, kuko nta n'ubwo mperuka mu rugo, mba hanze bisanzwe. Urara hehe? Ndara za Kinyoni. Kinyoni. Kinyoni, hari urugo? Uba hehe? Niho dushaka kumenya wawe. Mba hanze, ntabwo mba mu nzu. Mu mazi, mu bishanga, mu giti hehe? Mba ku ishyamba hejuru niho ndyama. Ndi kumwe n'undi mugenzi wawe, wakwita nde? Nanyita Shumbusho. Shumbusho. Uturuka mu kahe karere? Kamuhanga. Kamuhanga. Kuki waje hano muri Nyabugogo kubaho muri ubu buzima bwo mu muhanda? Nanjye nisanze aha ngaha bitewe n'ikibazo cy'ubuzima. Uri umumarine? Uri umumarine? Wapi ndi? Wari wemeye? Ndi Mayibobo, ntabwo ndi umumarine. Umumarine aba ameze ate? Dushushanyirize umumarine ukuntu aba ameze. Marine ni ba bandi nyine bashikuza telefone bakirukira iri hepfo bahita bagwa muri ya mazi ashoka Nyabugogo. Dushushanyirize ahantu bajya hameze ate? Bajya mu makaritsi atandukanye, ariko barara mu kiraro haraye. Aho iyo bashikuje telefone ahantu binjira n'amagana ye? Barayishikuza bakirukira muri Nyabugogo haraye hepfo ya gare. Dushushanyirize ukuntu hameze, nimba barahageze hameze ate? Na no ku nkombe z'uruzi bagenda bagahita bijugunya bambuka bajya hakurya mu rufunzo hari muri bira byasi birebire biba byarakuze mu gishanga. Warahageze? Narahageze. Wabonye wahashobora kuhaba? Wapi, ngiye ngomba kuba hano kubera ko hari ntago nashobora. Nako uri kuvuga nk'umuntu wakoreye agatendo? Wapi, ngiye nta gatendo njya nkora. Nibyo? Ntabwo njinjya nkora. Rosa, rero ubu kubibona hano ndi kumwe n'undi mwana. Bite? Amakuru. Urabona aransuhuje ariko hano mu kuboko yoherejeyo ikindi gicupa kinini cya kore yarimo anywa. Uyishyize ya kore warimo? Uyishyize? Irimo. Iri he? Yinyereke, yinyereke, nta kibazo. Yinyereke. Iri he? Yinyereke, wowe nta kibazo nanjye mba. Iyi ni kore uri kunywa? None uyikoreye, ndayigusubiza nta kibazo. Kuki unywa ibintu nk'ibi ngibi? Ni ukugira ngo njyewe ubuzima butambuke. Ni ukugira ngo ubuzima butambuke kuko inzara iba yanyishe, mfite n'ibibazo byo kutaba mu rugo no kutiga,
Miche byose. None kuki wavuye mu rugo byagenze bite? Eh? Impamvu navuye mu rugo njye nuko nabanaga na muka data kandi muka data tukaba tutarumvikanaga. Nza kwigendera rero ita umuntu amane ifite itanzani Kigali. Ukomoka mu kahe karere? Mu karere ka Huye. Mugamagara mu wuhe murenge? Murenge wa Tumba. None kuba utarumvikanye na muka data nibyo byatumye uza ukaba warabaye gutyo ugata ishuri ukaba urimo unywa ibi biyobyabwenge? Kuba tutarumvikanye nyine impamvu ndi kubinywa ni uko nabuze aho mba kandi iyo nza kuba nomba mba naragiye no ku ishuri. Noneho uri kuba hehe rero ubu ngubu? Eh, uri kuba hehe ariko vuga tureba hano. Ubu ngubu ndi kuba hano ku muhanda. Uri umumarine? Oya, ntabwo ndi umumarine. Ba bandi baba mu gishanga hepfo ni wa mu gishanga? Umwe wa mu gishanga ntabwo bazi. Ntabwo bazi? None iyo unyweye iki kintu bigenda bite? Unyweye iki kintu nyine ihita nibagirwa ibibazo byose by'inzara, nkahita nibagirwa ibibazo byose byo mu rugo, mwumva merewe neza ku buryo nyine numva merewe neza nta kibazo mfite. Wakaguza angahe? Nakaguze desi. Akangaka konyine? Ubu se iyo ukanyweye ujya hayo? Nyine iyo ugiye hayo bigenda ubu umeze uri ngo ngiki? Ngwino umbwire biba bimeze bite? Wowe urabizi ibingibi bigenda bite? Ako kana aba ari keza cyane ku muntu ukanywa, ariko iyo utakanywa nyine ubona bibangamye, kuko nanjye nigeze kukanywa. Iyo utakanywa kuri wowe uba ubona kabangamye, ariko ku muntu ukanywa ni akantu keza cyane kamuha amahoro muri we, kuko nta bintu byinshi aba atekereza by'ibibazo. Nta bibazo by'amahoro. Rosa, ndakumva neza? Mbona. Oui. Watubariza abo bana kubera ko ndumva benshi bavuga ko baje aho ngaho mu muhanda kubera ko iwabo hari ibibazo, babanaga wenda na ba mukase batabakunda, urumva ko abenshi baje aho ngaho kubera ibibazo. Ushaka kubabaza nimba baramutse babonye nk'umuntu batwara kubarera mu rugo bashobora kwemera bakemera kurerwa nk'abana? None haramutse hari undi umuntu wemeye kukurera mu rugo akagutwara akakwitaho, wakwemera? Wamfashije nabyemera, ukanshyira no ku ishuri wabungiriye neza. Ese wagarukiye makangahe? Magana. We wabyemera? Nabyemera. Ese ufite imyaka ingahe? 14. Uvuga ureba hano, 10? 14. Ufite imyaka, urashaka kantu kawe? Reka ndakagusubiza. Ufite imyaka 14? Yeah. Wavutse ryari? Navutse bibiri kabiri. Hagarara gutya ariko, eh? Navutse bibiri kabiri. Eh? Navutse bibiri kabiri. Wavutse bibiri kabiri? Ko nimba ufite imyaka 14 se ko waba utarakuze neza byagenze bite? Ni ukubera ubuzima. Ni ikibazo. Nawe ubonye umuntu ukorera wasubira mu rugo? Nasubira mu rugo nkiga rwose. Ukiga? Wagarukiye makangahe? Mwa kabiri. Rosa, urumva rero ko aba bana bafite ibibazo bikomeye kandi bifuza gusubira mu muryango bakaba barerwa nk'uko bari kubyifuza, ariko ukurikije ubuzima bari hano mu muhanda, urumva uko bavuga, urebye uko basa, ni ikibazo gikomeye ku bana bari mu myaka nk'iyi ngiyi. Reka rero tugushimire cyane Bona, kubera ko nyine n'iminota yatujyanye kandi dufite n'andi makuru tugomba kuvuga. Ubwo twizere ko nk'ababyeyi barimo kubareba bumva ko bashobora kuba babarera, hari uko bashobora kubabona. Urakoze cyane, ndagushimiye. Uwo rero yari mugenzi wacu Bonaventure Cyubahiro uri Nyabugogo aka kanya, aho yari arimo kuganira nyine n'abana bo mu muhanda bazwi ku izina ry'abamarine. Mwumvise byinshi ndetse mwanabiboneye, ubwo nahanywe ndaho kugira icyo mushobora gukora nko ku buzima bwabo. Dukomeze rero n'andi makuru twabateguriye, ariko mbibutsa ko n'ubutumwa bugufi mukomeje kugenda mutwoherereza turi buze kubusoma muri aya makuru yacu.
ikoreshwa rya gaze mu bikoni mu Rwanda riri guhombya abakora ubucuruzi bw'amakara baravuga ko ngo ibi baravuga ibi ariko mu gihe abanyarwanda bamaze kwitabira guteka ibyo kurya bifashishije gaze bashima ko ibahendukiye kurusha amakara bakanatangaza ko ituma mu bikoni byabo nibyo batetse birangwa n'isuku kurusha iharangwa iyo batekesheje amakara. Jérôme Munyentwari yaganiriye n'impande zombi. Leta y'u Rwanda yafashe ya mbere kuraho imisoro ku batumiza gaze zikoreshwa mu mwanya w'inkwi mu rwego rwo kurengera amashyamba ateye ku buso buto bw'u Rwanda. Twazengurutse umujyi wa Kigali ngo tumenye ibibazo by'abari mu bucuruzi bw'amakara n'ubwa gaze. Ndagisabye Theoneste, umukozi ushinzwe gucuruza gaze kuri kiosque Aleluya ikorana n'ibigo bitumiza gaze mu Rwanda, avuga ko ubwitabire mu gukoresha gaze bugenda buzamuka. Tugitangira gufungura hano tuzana n'amagaze, ubwitabire bwari hasi cyane. Ariko nkurikije uko imyaka igenda yicuma izamuka, niko abantu bagerusha kumva ibyiza bya gaze. Nk'utugitangira kandi dufite nka 20%, none tugeze muri 60%. Impamvu bizamuka cyane, uko gaze yatangiye twatangiye tuyigurisha, siko ikimeze. Twatangiye kugurisha gaze iri ku giciro cyo hejuru cyane. Bo, nabwo nk'urugero nk'iyi gaze y'ibiro 20, iki gicupa ureba ufunguku. Ndimo ndagikwereka neza. Iki. Ibiro 20. Twatangiye twe tuyicuruza hano tuyigurisha 35. 35. Wizaniye empty, vide. Ariko ubu wizanye empty ni 20. Ibyo avuga bishingiye ku kuba nta mwanya munini ushira adahamagawe n'abakoresha gaze mu gikoni ngo ayibajyanire. Twasuye mu rugo rumwe rwifashisha gaze mu guteka, maze bigira Imana Alphonse, umukozi wo mu gikoni watandukanye n'amakara, atubwira ibyiza bya gaze. Igabanya umwanda mu gikoni, haba hari isuku. Ikindi nacyo mu guteka igira vuba, ntabwo ari kimwe n'amakara. Gaze ntabwo ihenda cyane, ahubwo amakara niyo ahenda. Amakara umufuka w'iki gihugu ibihumbi 900. Kandi umufuka w'ibihumbi 900 hano tuwukoresha mu minsi icyumweru n'iminsi nk'itatu. Ariko gaze ricupa rimara iminsi 15. Ni ibyishimo ku bakoresha gaze mu gihe ari agahinda ku bacuruza amakara mu gihe gito gishize gaze zitangiye gukoreshwa mu Rwanda. Uyu twamusanze acururiza amakara, maze atangira hinyuza abavuga ko gaze ihendutse. Kwagurwa n'abantu baciriritse, ntabwo business kigenda neza nka mbere. Ubundi gaze nubwo bavuga ngo irahendutse, ntabwo ihendutse. Gaze iguze baguze ibihumbi 10, bayicana iminsi 11. Iyo ubaze usanga n'ubundi mu kwezi bagura gaze hafi ibihumbi 40, kandi mu kwezi iyo uguze amakara ukoresha imifuka 3 yonyine. Mu gihe abacuruza amakara bavuga batya, abataratangira gukoresha gaze kandi babifitiye ubushobozi bo barasabwa kwitabira gukoresha uburyo bushya. Gaze ni insirimu cyane, dore intoki zikora amakara ntabwo ziba zisukura, yibona nawe. Abataratangira gukoresha gaze bayikoresha kuko urabona n'iki gikoni uko gisa no kubera gaze. Icyakora abahanga mu gukoresha gaze bavuga ko biba byiza kugigurira rimwe n'umufuko w'amakara yunganira gaze mu guteka ibitinda kuziko nk'ibishyimbo. Minisiteri y'umutungo kamere ivuga ko abanyarwanda bagera kuri 98% batekesha amakara n'ibikomoka ku mashyamba, mu gihe hifuzwa ko nibura bagabanuka bakagera kuri 50%. Bisa n'ibigoranye mu gihe mu mujyi wa Kigali abakoresha amakara babarirwa ku kigero cya 66%, naho abakoresha gaze bakaba bageze kuri 15% gusa. Harakoze cyane Jérôme Munyentwari. Nkuko rero nakomeje kugenda mbibasaba ngo mutwohereze ubutumwa bugufi mukoresheje iyo nimero yacu ya WhatsApp, reka tubanze tubunyuzemo amaso. Hari umuntu watwandikira atubwira ngo minisitiri utabo muri yuru baraguta ane ntabwo message turimo kwibona neza, gusa arimo icyo ndi kubona nuko yavuze ngo uzabibuke ngo muzibuka abana bagiye kuba abamarine. Ntabwo nzi abo yavugaga bazabibuka. Hari undi utubwiye ngo Rose mwiriweho neza, ikibazo cy'abo bana kirahangayikishije, ababifite mu nshingano zabo bakwiye kucyitaho bakabashakira n'abaterankunga. Ntabwo atubwiye amazina ye, hari kurakoze cyane. Hari undi atubwiye ngo mwiriwe Leta nigira icyo ikora ku bana baba ku mihanda, ni Solange Irugende. Hanyuma nyundo atubwiye ngo muraho neza, ni Steven Ndikanzayire. Abo bana nabo kwitabwaho, ufite uko agira yabafasha kuko aribo Rwanda rw'ejo. Murakoze cyane nawe. Hanyuma rero hari n'undi utubwiye ngo bariya bana barababaje, ni ukuri minisiteri nihaguruke igire icyo ikora.
ngo ni Jile hanyuma hari n'undi atubwiye ngo mwiriwe neza ne Emmanuel Gikomero bateye agahinda pe bakwiriye ubuvugizi kandi bufite ingufu ngo nitwa Musonera rwose aba bana barababaje cyane leta nigire icyo ikora hanyuma harimo nabandi batwandikiye barimo kutubwira ngo mwiriwe gusa mutugeze amakuru meza urakoze cyane ngo kabisa gaze ni nziza arimo kutubwira we kuri ya nkuru ya gaze mwiriwe neza abo bana barababaje pereta yashaka ukuntu yabafasha ni jando kabeza hanyuma harimo n'undi twandikiye ngo uyu munsi ntabwo nawe message arimo kugaragara neza hari hundo tubwiye ngo utazi gaze aracyari mu bujeje ni sano hanyuma ngo nukuri bakeneye ubufasha abo bana bo ku muhanda we ntazina yashyizeho hari n'undi watubwiye ngo mwiriwe neza ngo banyita Fiona ndabona we message nawe ituzuye neza ngo abo bana barababaje kabisa leta ibafashe ibishoboka nabe nta mazina yashyizeho ngo ni Chevin Diremera gaze nisaba kurusha amakara murakoze ngo amakuru rozi rwose gaze ni nziza cyane urakoze cyane hanyuma hari n'undi twebwe ngo mwiriwe neza abo bana bakwiye gufashwa n'ukuri barababaje ni Claude mukomeze rero mutwoherereza ubutumwa bugufi turakomeza kugenda tubusoma mu raya makuru yacu reka dukomeze mu yandi makuru twabateguriye guverinoma y'u Rwanda yamaze gutangaza ko Padiri Thomas Nahimana atabujijwe kuza mu Rwanda igihe cyose ngo yaba yujuje ibisabwa mu kanya kashize umunyamakuru wacu Cyubahiro Bonaventure yavuganye na Yves Butera ushinzwe itumanaho mu kigo cy'igihugu gishinzwe abinjira n'abasohoka amubaza icyo Rwanda ruvuga ku birego bya Nahimana uvuga ko yabujijwe n'u Rwanda kuza gukora politiki ya mbere Nahimana yasabye visa nk'umufaransa akaba yari afite na passport y'u Rwanda yarangije ikindi Nahimana ntabwo yigeze amenyesha immigration y'u Rwanda ko yigeze agira ubundi bwenegihugu butari ubw'u Rwanda nk'uko biteganywa n'itegeko ikindi havuzwe ku bya visa iriya visa East African Tourist Visa iriya visa niyo yakoresheje ubusize agerageza kuza mu Rwanda amabwiriza kuri East African Tourist Visa aravuga ko iriya visa ihabwa umukerarugendo ushaka gusura ibihugu bitatu aribyo u Rwanda Kenya na Uganda icyarimwe iyo uwo mukerarugendo yinjiye kimwe muri ibyo bihugu ashobora gutembera muri ibyo bihugu bitatu nta yindi visa keneye akinjira inshuro ashaka ariko iyo usotse muri ibyo bihugu bitatu iyo visa itagaciro ni ukuvuga ko kuva yarageze Nairobi ira visa ise itagaciro agasubira mu Faransa kuba yaravuye Nairobi agasubira mu Bufaransa agasohoka muri kimwe muri ibyo bihugu bitatu iyo visa yatagaciro agomba gusaba indi niba ashaka gukoresha passport y'abafaransa Mwere rari mugenzi wacu Bonaventure Cyubahiro havugana na Yves Butera ushinzwe itumanaho mu kigo cy'igihugu gishinzwe abinjira n'abasohoka. Reka rero nkuko mumaze kugenda mubimenyera kuri uyu munsi wo kwa kabiri tuba dufite amakuru arebana n'ubuzima. Mu makuru yacu y'ubuzima uyu munsi ugiye kurebera hamwe akamaro k'amazi ashyushye avanze n'indimu hamwe na mugenzi wacu Debbie Consolera dukunda. Bahaye ikaze muri uyu mwanya wahariwe ubuzima bwawe. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe akamaro k'amazi ashyushye mu gitondo avanze n'umutobe w'indimu. Nkuko bisanzwe ndi Debbie Consolé iradukunda. Birinambira amazi y'indimu yoza inzira y'ibiryo umuntu aba yariye ndetse akanatuma igifu gikora neza. Muri make atuma igogora rikorwa neza kunywa ikirahure cy'amazi arimo indimu buri gitondo mbere yo kugira ikindi kintu ukora byongerera imbaraga abasirikare b'umubiri ndetse bikanoroshya kwirema kw'abandi basirikare nk'uko byemezwa n'abahanga batandukanye mu by'ubuzima by'umwihariko abazobereye mu mirire n'imibereho ya muntu Amazi y'indimu yongerera ubushobozi amatembabuzi aboneka mu mubiri atuma igogora rigenda neza
ndetse na acid ituma ibyo umuntu yariye bicagagurika ku buryo bworoshye. Amazi y'indimu kandi atuma uruhu ruba rwiza. Vitamine C iba mu rubuto rw'indimu ituma uruhu rw'umuntu wayiriye rutazana iminkanyari cyangwa ngo usange rwahindutse umweru. Iriya vitamine C rero hamwe n'izindi ntungamubiri ziboneka mu ndimu bituma uruhu ruba rwiza ndetse rugahehera aho kwikunja. Bivugwa ko ariya mazi atera imbaraga ndetse ingingo zikajya ku murongo. Aha twavuga ibijyanye n'ikira ry'indwara cyane cyane nk'ibikomere by'umubiri ku buryo bwa vuba mu gihe umuntu yakoresheje bitewe na acid ascorbic iboneka mu ndimu. Usibye ko biyaside hamwe na vitamine C bituma umubiri ubasha guhita ukira mu gihe habayeho gukomereka, ituma n'amaraso akama vuba. Amazi y'indimu manyowe mu gitondo atuma inzira z'ubuhumekero zikora neza. Uretse kandi n'inzira z'ubuhumekero, amazi y'indimu agabanya ububabare bwo mu menyo. Kunywa amazi y'akazuyazi mu gitondo arimo n'indimu bifasha mu kurema amatembabuzi asimbura andi aba yasohotse mu mubiri, bityo bigatuma umubiri utabura amazi cyangwa ngo umuntu abe yafatwa n'indwara zimwe na zimwe ziterwa n'amazi make mu mubiri. Aya mazi kandi ngo anafasha mu kugabanya ibiro. Aya mazi y'indimu afasha abantu bafite umubyibuho ukabije kugaruka mu rugero bifuza, kuko afasha mu gutakaza ibiro no kubigarura ku gipimo bisanzwe. Aya mazi kandi ngo anatuma umuntu agira umwuka mwiza mu kanwa. Mwabyumviye rero ni nanga hadusoreje amakuru y'ubuzima twabateguriye kuri uyu munsi. Reka bararikire gukomeza kunogerwa na gahunda za Royal TV. Mbibutse ko mushobora kuduha inyunganizi munyuze ku rubuga rwacu rwa Facebook ari rw'ubuzima bwawe, mukaduha ibitekerezo bitandukanye ku biganiro tuba twabagejejeho, maze tukungurana ibitekerezo byubaka ubuzima bwacu. Arakoze cyane Debi Konsore, iradukunda kuri iyo nkuru y'ubuzima yaduteguriye. Reka rero mbere yuko dukomeza amandi makuru twabateguriye avuga hanze imipaka y'u Rwanda, tubanze dufata akaruhuko gato ko gutumikira abadutumye. Turagaruka mu kanya. Mu rwego rwo kunoza ibitaragenze neza mu iyandikishwa rya simukadi, nko kuba hari simukadi zanditse ku bantu batabizi zishobora kubakurura ibibazo binyuranye, urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imikorere y'inzego zimwe z'imirimo ifitiye igihugu akamaro RURA, ruramenyesha abanyarwanda bose ko icyo ari igihe cyo kumenya neza simukadi zikwanditsweho, izitari zawe ndetse n'izawe utagikeneye ukaziyandukuzaho. Fata telefone yawe, umurongo ukoresha uwo ari wo wose, waba MTN, Tigo cyangwa Airtel, wandikemo akanyenyeri 125 nimero y'irangamuntu yawe urwego, urabona ubutumwa bukwereka simukadi zose zikwanditseho. Izo ubona udakeneye muri zo ushobora kuziyandukuzaho ku buryo bukurikira: urandika akanyenyeri 125 nimero ushaka kwiyandukuzaho, akanyenyeri nimero y'irangamuntu urwego. Uwatungurwa no kubona simukadi imwanditseho y'ikigo cy'itumanaho adafitiye nimero akoresha, yakwegera ibiro by'icyo kigo cy'itumanaho bimuri hafi bakamufasha. Icyo gihe simukadi zakwandukurwa ihabwa uyikeneye cyangwa ivanwe ku murongo. Ubu butumwa mubugejweho n'urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imikorere y'inzego zimwe z'imirimo ifitiye igihugu akamaro RURA. Ukeneye kugira ubumenyi bujyanye n'icyerekezo? Umuryango w'ababyeyi apejerwa ufite amashuri yigisha imyuga aherereye mu karere ka Ruhango. Hari lycée de Ruhango Ikirezi ifite amashami ya hotellerie et cuisine A2, construction A2, comptabilité A2, naturisme A2. Hari n'ishuri ry'imyuga Emeru Intwari rifite amashami akurikira: mécanique automobile level 1 and 2, construction level 1 and 2, coiffure esthétique level 1 na couture moderne level 1. Aya mashuri yombi afite amacumbi y'abahungu ndetse n'ay'abakobwa.
Hello? Hello, my boy. Daddy, where are you? I'm in London. Did you sleep well last night? Yes, I did. I didn't even get nightmares. How did you get there? I flew here on a really big aeroplane. Oh, okay. Mom bought me some new crayons. Oh, so that means you are going to be extra good at school, right? Yes, I drew a purple dragon today. Okay. And I bumped my toe. Ouch. Did it hurt? Yeah, but I still scored 2 goals. I sent you a video. Ah, that's my boy. Are you bringing me a present? Of course I am. So make sure you do your homework, huh? Really? Really. Like really? Okay. Okay, my boy. I'll be home tomorrow. Daddy loves you. Love you too, Daddy. Sleep tight. Bye. And don't forget my presents. Introducing MTN Hello World. Stay connected with simple and affordable roaming rates. You're in luck. It's happy hour. So, you want a free Coca-Cola, but you have to drink it here. Nyuma rero yo gutumikira abadutumye reka dukomeze mu yandi makuru twabateguriye avugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda. Makuru avugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda reka tuyahere muri Gambia. Perezida mushya muri Gambia Adama Barrow yagize vice perezida we umugore uzwi cyane ndetse ugeze kuba mu butegetsi bwa Jame, nyuma akiyunga n'abatavuga rumwe nawe akaba ari nawe watangaje ko azageza mu butabera ya Jame. Hari bamwe batangiye kunenga icyemezo cya Perezida Barrow bavuga ko Fatoumata Diallo w'imyaka 68 atarakwiye kujya muri uwo mwanya w'ikirenga bitewe ngo n'imyaka afite. Diallo yabaye minisitiri w'ubuzima n'imibereho myiza ku butegetsi bwa Yahya Abdul Aziz. Nyuma uyu mugore yaje kwerekeza mu buhungiro nyuma yo kutumvikana na Perezida Jame. Fatoumata Diallo yagize uruhare mu gushinga ihuriro ry'abatavuga rumwe na Yahya Jame bamutsinze mu matora y'umukuru w'igihugu tariki ya mbere Ukuboza umwaka 2016. Niwe wa mbere wavuze ko Jame azashyikirizwa ubutabera akimara kwemera ko yatsinzwe amatora nubwo atabyumva kimwe na Perezida mushya Adama Barrow. Yahya Jame ku wa gatandatu cy'umweru gishize yari yagiye mu buhungiro mu gihugu cya Guinea Equatorial. Naho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Perezida w'iki gihugu cya Amerika Donald Trump kuri uyu wa mbere yashyize umukono ku masezerano avana igihugu cye mu masezerano yoroshya ubucuruzi mpuzamahanga yarahuriweho n'ibihugu 12 bikora ku nyanja Pacifique. Aya masezerano yari yarashyizweho mu mwaka 2009 ku butegetsi bwa Perezida Barack Obama, ariko Kongere ya Amerika nigeze iyemeza ku buryo bwa burundu. Benshi mu badepite bari bavuze ko aya masezerano ntawayashyira amakenga ngo kuko ashobora gusubiza Amerika mu bukoloni. Mu bindi byemezo bikomeye Donald Trump amaze gufata mu minsi mike amaze ku butegetsi harimo kandi guhagarika gutanga akazi muri leta. Ibi akaba yari yaranabyemeye Abanyamerika igihe yiyamamazaga ibi ngo bigamije kugabanya amafaranga leta ikoresha. Ni kuri inkuru rero dusoreje amakuru ku buryo burambuye twari twabateguriye, ariko kuri mwe tutatangiranye reka mbibutse ingingo z'ingenzi amakuru yacu yibanzeho. Ministeri y'imicungire y'ibiza no kwita ku mpunzi Midimar yahaye inkunga y'ibikoresho bamwe mu baturage b'akarere ka Nyarugenge baherutse gusenyerwa n'imvura.
Ministeri y'abakozi ba Leta n'umurimo iravuga ko umukoresha uwo ari we wese uzirukana umukozi mu buryo budakurikije amategeko bigashora Leta mu gihombo. Uwo mukoresha ari uzajya yirengera akanishyura ibyo bihombo ku giti cye aho kwishyurwa na Leta. Abafata ibyemezo muri ubwo buryo ku buryo Leta ishorwa mu manza igatsindwa, ibyo urukiko rwategetse Leta kwishyura bizajya byishyurwa n'umukoresha cyangwa se umuyobozi wafashe icyo cyemezo. Ikoreshwa rya gaze mu bikoni hirya no hino mu gihugu riri guhombya abakora ubucuruzi bw'amakara. Ntabwo business kigenda neza nka mbere. Ubundi gaze nubwo bavuga ngo irahendutse, ntabwo ihendutse. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Donald Trump yashyize umukono ku masezerano avana igihugu cye mu masezerano yoroshya ubucuruzi mpuzamahanga yarahuriweho n'ibihugu 12. Ngizo rero zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu kuri mugoroba yibanzeho, ariko tutaratandukana hari abantu bamwe bagiye batwoherereza ubutumwa namwe ntabwo turi bubwirengagize. Aya tubari batubwiye ngo ni Jackson from Munyamata ngo abo bana bitabweho kabisa, ngo Trump azanye impinduka zidasanzwe, ngo ntibyoroshye. Harimo rero n'abandi bantu batwandikiye ngo mwiriwe Rose ngo tubarize the big console, iyo umaze kunywa ariya mazi hari ikindi wemerewe kurya, ubwo debarabumva haraza kuza kubasubiza. Hanyuma hari n'undi batubwiye ngo gukoresha gaze ngo ntako bisa, birahendutse kandi n'isuku pe niterwa n'uburyo uyikoresha abyitwayemo, ngo n'isuku pe niterwa n'uburyo uyikoresha abyitwayemo, ariko ntabwo message yuzuye. Gusa byo yashakaga kuvuga ko gukoresha gaze nyine ari byiza. Hari ndo batubwiye ngo mwiriwe neza, nagira ngo ntange igitekerezo kuri iyo nkuru ya Mifotra. Ese uwo mukozi uzajya yirukanwa nta bushobozi afite bwo kujyana Leta mu nkiko azajya arengana, ahubwo numva ari ikibazo cyo gukurikirana ikigaragayemo wese akabihanirwa ku buryo bicika burundu. Hari n'undi watubwiye ngo turabashimiye ku bw'iyo nkuru y'ubuzima mutugejejeho, urakoze cyane. Hari n'undi watubwiye ngo mwiriwe abo bana na wabashobora kuko babaye imbobo zuzuye, ngo murakoze ngo nitwa Manodi. Hari n'undi watubwiye ngo nibyo rwose gaze n'insirimu ariko iracyahenze, twese twakayikoresheje uretse ko ubushobozi bwanga bukaba ingume ibiciro bikomeze kumanurwa, ngo ni Teofili Igisagara. Hanyuma hari n'undi tubwiye ngo mwiriwe neza, abo bana bakeneye gufashwa cyane kubashaka kwiga, kubafite ubushobozi bagerageze nyagasane z'abahemba. Hari n'undi tubwiye ngo mwiriwe inaziza abo bana mu muhanda barababaje pe, gusa bakeneye ubufasha kubera ko nabo barabyemera ko babonye ubufasha basubira mu ishuri. Ngoro yo mwiriwe neza, abakoresha gaze baracyari bake, iracyahenze n'ibimisoro yayo yaravuyeho, abacuruzi bagabanya ibiciro igere nko kuri 500, nko ku mafaranga 500. Hari n'undi watubwiye ngo itegeko ry'umurimo ntabwo message nawe yuzuye neza, ngo abacuruzi b'amakara bigira impungenge ahubwo nibahindure business bayisanishe n'ibyo tugezemo, bave ku gucuruza amakara bacuruze gazi, kubungabunga ibidukikije bakabaye bumva ko nabo bibafitiye akamaro kuko nibyo bidufasha guhangana n'imihindagurikire y'ikirere. Harimo rero ubutumwa bugufi bwinshi cyane mwatwoherereje, ubwo tutabashije gusoma muratwihanganira, aho bazabusoma mu makuru yacu ataha yaje mu gitondo isamoye. Mwese twabanye muri aya makuru, mwakoze cyane kudukurikira. Ndabararikira gukomeza gukurikira ibindi biganiro bitandukanye Royal TV igiye gukomeza kubagezaho. Mukomeze kugira ibihe byiza. Nge nari Hosne Shimwe.